Dore Nyabugogo sasa, dore ahantu nari nkumbuye. Mana we, dore abamotari yo, dore iki cyana, dore mukecuru. Ambuka vuba vuba batagwanyo. Dore ingegera z'abamotari zitagira gahunda. Maze rero izi ngegera nazo, ingegera z'abamotari zigira ubugegera. Ntaryoha nk'iwanyu wa musega we, ntaryoha nk'iwanyu wa ngegera we. Naho waba uri hose warahirimbiye, naho waba uri hose ngo uri mu migina. Twagiye, muzamuke mwagegera mwe, mubwire Devota tere. Devota tera, zamuka ngo muzamuka se, mubwire Devota tere. Yarwaye, yarwaye iki? Yarwaye malariya imumereye nabi. Ambo abivuga se wageza nagatayi yahuze ibiseyeye se wageza nagatayi nagamo biriya byagwa. Inda ye yari yaramenyereye ibintu by'abazungu. Araza hano yiroshye, atangiye kunywa inzagwa hakiri kare. Azagera atatangiye gusuragura. Wese arwaye malariya. Mumureke muzamuke, mumureke, mumureke aryame. Abandi twagiye, rimwe, kabiri, gatatu. Mwe muretse gato, mwebwe se muri bazima? Natwe twarwaye imiswi. Oh. Ndaje ndabashakira imiravumba n'ibicuncu mu miraguri. Yegerara yegera ubu nzabasubiza muri Amerika, mu gihugu cy'abazungu. Muri kunyagagura ntibazagira mwarwaye cya cyorezo kiri ntangaha cyitwa mumburugu, niba ari mumbaraga, niba ari muki. Izo ngegera zatwaranye, nkababwira muza mwiyahuza, mwiyahuza, mwiyahuza ibintu mutazi. Inda zanyu zari zaramenyereye ibinyabazungu, ntabwo mwakagombye guhita munywa ibyagwa mukanywa n'imiseyeye byabyahutse. Rero gatanaza urwagwa yabazaniye aka kanya murarumaze, nsange mwancuze. Buri ndahera rwande nkubitinda, nkubitinda, nkubitinda. Mwene imbere gusa, twagiye, muzamuke, rimwe, kabiri, gatatu. Ntaryoha nk'iwanyu wanyegera. Mwirimbirira nubwo murwaye agakanzu, mugerageze muzamure amajwi. Imihirimbiri yabaye ikira. Mwe murambira ngo mbazane mu Rwanda, ndabazanye no mutangiye gukora ubugegera ahangaha. Murambira ndabasubiza muri Amerika, ndabasubiza iwe mbahambiriye amaguru acuritse. Mwirembere gusa. Twagiye, rimwe, kabiri, gatatu, twagiye. Naryoha nk'iwanyu wangegera. Kirabyishe, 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 ndabyishe. Ngaho ziba, ndabizi, ndabyishe. Twagiye, rimwe, kabiri, gatatu. Naryoha nk'iwanyu wa musega we, naryoha nk'iwanyu wangegera we. Aho waba uri hose warahirimbiye, naho waba uri hose uri mu migina. Umuhungu wa Gatanazi, nkaba nageze mu Rwanda, nkaba nageze mu gihugu cy'amata n'ubuki. Ariko ntayo ndi kunywa, ndi kunywa amazi, ariko ni amata n'ubuki. Nkaba nageze iwacu kwa Gatanazi ku ivuko, iwabo w'uduhaza tumeze neza, iwabo w'utudegede tw'amadedembe tw'utunyashe tubyimbaganye. Iwabo w'ibitoki byiza, iwabo w'ibirayi bya Kinigi. Nagarutse iwacu mu Rwagasabo sha. Ariko ko barwise u Rwanda rwa Gasabo, Gasabo ninde? Rubanza yari ingegera nkuru kugeza aho bamwitirira igihugu cyose sha. Ingegera yari ego mama, kugeza aho bamwitirira ngo urwa Gasabo. Yari umwami se? Muzambwire, urwa Gasabo yari umwami? Erega njye ntabwo nize amateka y'u Rwanda, sinize amateka batwatiye twiga nka karota nka karota. Ntabwo nabaga mu shuri, nari ikigoregore, niyo mpamvu. Nabaye ingegera, nta makuru nzi, ntinzi ngo rwa Gasabo ninde, abo ziri ba Rwabugiri, ngo ba Rwabugiri bo muri ngo bayoboye u Rwanda muri za 77. Umwami yitwa niba ari Rujugiro wayoboye 2028. Ntabwo mbibuka igihe bayoboye. Ubu rero tuvugana nageze mu Rwanda, ndi kunywa amazi, ndi kunywa amazi. Uve kuri ya mazi. Muri Amerika haba amazi wagira ngo ni inkari z'abashumba, urayanywa ukagira ngo ni ikime cy'abashumba sha, cyangwa ukagira ngo bayanyayemo. Habonye amazi yo mu Rwanda sha, aba ameze neza, baryoshye. Ayo muri Amerika wagira ngo baba bashizemo, ngo barimo icyuya cy'ingagi cyangwa ibizungu biba byasuriyemo. Ega data we. Nongeye nagarutse mu nzu ziriho amarangi mazima agaragara. Dore irangi rizima. Uve kuri aya mazu y'abazungu y'ibikarito wagira ngo muri Amerika haba amazu. Nagarutse iwacu. Ejute mwana mama, sinyamamaje, simbabwiye ngo nayo aya mazi ngo nayabande, reka reka. Icyo nzi cyo nuko aba ari amazi. Ubundi abantu baragenda bagafata amazi bakayashyira mu nganda, bakabesha ngo aya mazi ngo yitwa kakajwi mazi. Yo hari amazi ujya umukumva aratandukanye n'ayandi. Mujya bari kumujyajya ngo aya mazi ngo yitwa ngo marere, ngo aya mazi ngo yitwa ngo za njyajya. Amazi yose ni amazi. Ubu se ko mu cyaro twaguze tutanywa amazi yo mu bucupa, ntitwabayeho tukajya kunywa amazi yo muri Buhoga? Hano hari ukuntu twajyaga mu cyaro, hari ukuntu twajyaga kunywa amazi yiretse, tukayashyira mu gapira gutya. Ifite mwana mama, ndi kuwutura nkumva ko usohotse neza, nkumva ari uwa kinyarwanda. Naho umuntu wo muri Amerika urawutura ukagira ngo uturikije igisasu, noneho hasohoka umwuka ukagira ngo ni ihene nka 20 zisuze. Mu Rwanda biri naturel, naho muri Amerika abantu banywa amazi amaze icyumweru mu bifirigo byabo, bya byuma bikonjesha, bakarya ibiryo bimazemo imyaka 1000. Ukabirya se ngo bikumarire iki? Ugabanya umuzungu yagusuriye mwicaranye ko ibiryo byo muri Amerika byose ari pirate. N'abo izi ngegera z'inyarwanda, izi ngegera z'abanyarwanda zavuye mu Rwanda bano muri Amerika, kimwe kikunereye nibwo uhita umenya ko burya muri Amerika barya ibiryo byataye garantie. Dodo biri kundeba bigaseka. Mujya mumenya, muranya muranya. Ingegera ziragira zikarya ibiryo zikabifigiza, ibiryo by'abazungu byapfuye amagara, byajya kunnya ukagira ngo ni gaze zimenetse. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Twagiye murya ibiryo bizima. Eh? Niba unagerageje kurya ibiryo muri Amerika, irya ibiryo by'ibinyarwanda, uvuye ko nk'amasanduwici hambirwe. Sembere gusa. Tugiye kujya rero muri uretse mbanze amazi. Mu Rwanda ubundi nicyo gihugu, naho ibindi bihugu barabicumbikiye. Buriya hari Imana ninaza izagukumba ibindi bihugu isigaze u Rwanda. Imana niza izazana igitiyo igihera Amerika idahe imene, igere ku Burundi ihehe, igere muri Uganda ibahehe, igere muri Australia ibahehe, ba nyina bose, ibihugu byose isigaze u Rwanda, isigaze u Rwanda, kuko nicyo gihugu. Nta bindi bihugu se ni ibihugu? Reka, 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 reka. Mu Rwanda nicyo gihugu. Amerika ntazo ni igihugu, reka. God have mercy upon us. Aha nta nkumi yiga yitako. Umunyarwanda aravuze ngo nta nkumi ngo yiga yitako. Hari abiga aya matako rero. Izi ngegera zanjye, iyi korale ngo byose byahirimbanye, byose byahennye. Niko sha, mwese mwahenereje, nta n'isoni. Byose birabyataraye. Dore kiriya kirabundereje, noneho cyamurekatete cyo niba cyarwaye ibiki, n'umuda wabyimbye, umudigi wageze iriya simado, malariya nuko itera. Kiriya cya Timote, Timote yo wowe wabaye iki? Ko mbona ruda rwa, ariko mana, nibyo byambwiye ngo mbizane mu Rwanda, none dore byarwaye. Erega byageze hano binywa ibyagwa, bikubita ibyagwa, zikubita inzagwa, binywa ibiki n'ibiki n'ibiki, noneho byose byabwegetse. Tugire dutahe, dusubire iyo mu bihugu by'amahanga, mwirindire gusa. Burya umugabo ni ukubita umugore ngo akahukana ntajye kumureba. Ahorana ikibando munsi y'igitanda, ngo amanywa nijoro ngo aharanira kubingegera cyane. Uyu munsi rero nje ni kurya ishu n'umuneke. Kwa muganga ejo bundi basanga mfite hépatite y'imisaraba 6. Turabona nari ndwaye n'indwara y'iwacu mu cyaro bita sumbirigi. Ndwaye indwara bita sumbirigi, niyo hépatite y'abazungu bansanzemo, igitera umusonga hano ku gatafari k'inyuma ku kabuno, ugatera naba agiye kwicara umusonga ugatera, nkumva urazamutse ufashe no kuri nyababyeyi, igashaka gucuncumuka. Rero bantegetse kurya agashu n'umuneke. Jesus. Ahubwo mfite ikibazo ko birantera imisuzi, kuko umuneke n'ishu kubivanga bigira umusuzi wawo undi usura umuntu agahita arwara igicuri. Bampaye n'undi muti, ngo uyu muti ngo nawe ngo usukaho hejuru, ngo warangiza ngo ukarya, ngo ariko ngo iyo ushizeho mwinshi ngo ijwi ngo riragenda, ngo uhita ubikirage. Kanshireho ndebe ko iyo hépatite niyo sumbirigi byagenda. Run. Jesus. Uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika. Umunsi uracyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba amaze guteka igatata we, mbega isoko kwigira muri Edeni, kandi Edeni yaravumwe. Tayari umuhungu wa Gatanazi, nkaba ninjiye mu modoka, ariko uyu munsi arasa neza we. Ngaho da, iriya modoka se y'icyatsi yabaye iki? Bari kuyividura se? Kandi dore ibintu ntangiye kubona nkinjira mu mihanda, dore imihanda nari nkumbuye. Turi kumanuka hano twerekeza Nyabugogo, ahantu muhazi. Dore izi ngegera ziri kwambuka, dore do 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 do. Maze rero ingegera zo mu Rwanda zijya zambuka imihanda zitari no kureba ruguru no hepfo. Muri Amerika wambutse umuhanda utari kure baguha nyoko sha, bakanumva. Noneho ikintu kibabaje, uretse genda gake, genda gake utagonga iyi modoka. Ibi bimodoka ngo barabitinya, harya cyitwa ngo iki? Niba cyitwa ngo cya ngo niba ari bizi ngo niba ari bigi, ni ibi bimodoka barabitinya, simubizira. Ibi bimodoka ngo ntabwo bigira feri, ngewe cyafatiyeho kikagira amahirwe mabi kigacika feri, kirabahambambira mwese kikado. Cyitwa howo, si ngicyo cyitwa howo? Reba ari hasi, ni cya kindi bita howo. Yesu we, Yesu, dore Nyabugogo sasa, dore ahantu nari nkumbuye. Mana we, dore abamotari yo. Uyu mushoferi ndi gufata plaque ye, muzamubwira ngo umuhungu wa Gatanazi yaramuparitse inyuma. Dore ibiritiko bya bimodoka bijyana abantu mu ntara. Dore ingegera z'abamotari zitagira gahunda. Maze rero izi ngegera nazo, ingegera z'abamotari zigira ubugegera butagira abandi. Reba ukuntu ziba ziri gukatakata mu mamodoka, zikatakata igihe bazabahera ba nyoko. Niyo mpamvu moto bakunda kubugonga, niyo mpamvu bakunda kuba ba nyoko. None Yesu we, dore ahantu nari nkumbuye, dore ahantu nari nkumbuye we. Dore hano ni Nyabugogo, dore hano hirya n'ahandi bategera imodoka zigiye i Musanze ye na bya Rubisi na bya yoho. Dore mu Masayi, Masayi, hagarara, hagarara musuhuze, hagarara nsuhuze Masayi ye. Kimutambutse punye imbere, nawe uri gutwarwa agatwarwa imbere mu menyo. Dore iki kigegera kujya sha, maze nicyo nagira impirimbiri yo mu dore iki kije gusaba buriya nimujye amafaranga mu kireke. Hari ingegera za muri Nyabugogo ziba ziri gusabiriza kandi ari nzima sha, kikaza cyamugaye kimu. Dore urumodoka we ya motari, oya da, shoferi, ihute va mu nzira. Maze ingegera zo mu Rwanda zitwara gake, wagira ziba zitwaye abarwayi. Ihute ngaho kuri kanare turakase. Ahantu murahibuka se? Aha murahibuka? Nako ingegera ziri mu Rwanda aho zirahazi. Ahantu ni dore ni ruguru ya Nyabugogo, do ngaho kuri Tekino muri kuhareba. Ngo umuhungu wa Gatanazi ngo ntiyageze mu Rwanda. Aho nageze, wageze Nyabugogo mu Rwanda ntubahageze. Dore cya motari ntabwo kizi ko umuhungu wa Gatanazi akiri, ntabwo kizi ko umuhungu. Dore kambereke na bya bisitasiyo bye, do si ngibyo. Mana, dore akavuyo nari mperuka kera. Mana, dore akavuyo. Mana we, Yesu, Mana yewe we, dore imihirimbiri ntabwo izi ko muhungu agatera zinyiri inyuma. Muri ibi byose biri muri video biraza kwandika ama comment ngo kakarwirira kumbonye ntawambo. Dore ibi byari bimbonye, bari bambonye habuze gato, bari bambonye habuze gato. Dore ikipisi cya kintu cyatwegerane, dore n'ikindi cy'ubururu, dore n'ikindi. Yesu we, ariko ahantu nari mpakumbe ni ukuri kw'Imana, ahantu nari nkumbuye kuhatembera. Yesu we, dore sha, dore kuri Tigo, kuri Airtel, kuri ya etaje. Aha rero tugiye kuzamuka twerekera he? Kuri CHK. Muzi ko ntago kuri muri ka Kigali. Ingegera ziri kwambuka gute? Do biri kundeba, hari ingegera ziza ziba ziri muzehe ni ka kajwi. Dore iki cyana, dore mukecuru, ambuka vuba vuba batagwanyo. Dore ibi ngibi mu Rwanda bibaye babe muri Amerika mukaza mwambuka nk'aho wagira ngo mwataye ubwenge. Muri Amerika ntabwo bajya bapfa kwambuka bashize urutwe imbere. Iyo hagiyemo umutuku urategereza imodoka zigatambuka. Ahantu murahibuka, ahantu murahibuka, muharebe neza. Uri kuzamuka, turi kuzamuka, turi kujya muri ka Kigali, turi gutembera. Ariko u Rwanda rusa neza, Mana. Kambwira abazungu muba muri kunkurikirana 5 kuri 5, uru ni u Rwanda rw'imisozi igihumbi. Dore ukuntu rusa neza sha, Yesu we. Maze rero u Rwanda ruteye amabengeza. Ariko data we, ahantu murahibuka, ahantu ni kuri dore ngaho, si ngaho? Dore kiriya kintu cyacyubaka. Mureba abantu mutuye hano hafi, iyo muza mukansuhuza mwari kubiki? Uretse umutima mubi mugira. Murebe ukuntu u Rwanda rusa neza sha. U Rwanda rusa neza. U Rwanda mureba rugeze mu birere, utarabimenya nawe tuzamuha nyina ngo ayiwe. Ngo u Rwanda mureba rugeze mu birere, utarabimenya ngo ayiwe, ngo tuzamuha nyina. Mwabonye? Ehe, dore hano rero, dore ahangaha imodoka ziri kuzamuka zigira haruguru ku ngegera zidaheruka mu Rwanda. Ahangaha izi modoka ziri kuzamuka ni izigiye kujya Nyabugogo, izi nazo ni izirakata hariya ndi kubereka. Ahangaha ni izigiye Nyabugogo ziciye mu yindi nzira. Yesu we, Mana we, dore aya mamodoka nari nyaheruka kera, bayita ubusuzuki, niba ari ubusuzi, niba ari ubusuziki, ntabwo nzibuka neza. Kamanagure telefone mbereke. Sasa ingegera zitibuka kamera zazo nizibafotora muri kwirukanka cyane, ngizo ku muhanda. Ayo mwana, ibiraha amaze kurya nguriza Nyabugogo ko numva bitangiye kugera mu matwi. Ibiraha nguze muri Nyabugogo ko numva bingeze mu matwi. Aha, hano turi gucuncumuka rero ni kuri 50. Ahangaha turi gucuncumuka, ntababeshye ntabwo mpazi. Njye nari umunyacyaro gusa, ndi kubona wagira ngo ndahibuka. Ii, njye nari umunyacyaro, ahantu nari nzi ni muri Nyabugogo n'ahantu bita muri ka Kigali. Naho ibintu byo gutembera ngo za Kicukiro, ngo za Kamerisi, ngo ni za Kavurutu, za yarumva ngo hari za ngo za Nyamirambo, ngo za Biryogo, ngo kugira ngo za Kimisagara, ngo kuzamuka kwa Mutwe, ngo ugatambika ukagera ngo kwa Musirimu, ngo hari n'ahantu bita za Kimironko, ngo za yewe, aho hose mujya mpumva mu mafilime y'abantuza, ariko ntabwo nari nahagera. Ahangaha rero turi kugenda, muze kumfasha muri comment, mumbwire ngo umuhungu wa Gatanazi ngo yanyuze aha, mumbwire ngo umuhungu wa Gatanazi hasi ni he? Irute mwana mama, hano aka gasantire ni akahe? Yamaye inka. Aha turi kuzamuka ni he? Yamba aha ni he? Munyibutsa, ni Kimironko, ni za Kimisa, ni aha ni he? Ahangaha ni za Kimisa, ni Kimisagara, turi kuzamuka muri Kimisagara, nibyo ra? Oya, iyi ngo iyi, oya, ntabwo ari ni muri Kimisagara ra. Kutavuga ngegera we ko wafunze umunwa kugira ngo batazakumva. Humura, bazakumva ko bakumvishe kuva na kare se. Umva rata, ahangaha. Aha tugeze niba ari hehe? Mana, Yesu, Mana, ni hehe mwabantu mwe? Ingegera nanjye mba ndayobye. Aha ni Kimironko, ku giti cy'inyoni sihora nyamwumva bavuga ngo ku giti cy'inyoni, sinari ndanahagera. Ubanza none se igiti cy'inyoni kiri he? Oya, kiri he se? Ntacyo. Aha ni mu bakire, tuhite mu bakire. None si inzira iri kujya he? Ingegeri nayo iri kumporomora, sinzi aho iri kunjyana. Ubu turi kujya he? Ngiye gufunga kamera, umbwire turi kujya he? Eh? Si uri kunyongorera, wavuga bakakumva. Winyongorera, avuga bakumva. Turi kujya he wangegera? Ngo turi kuzenguruka Kigali, nta kibazo, tuzenguruke Kigali. Muri comment baratubwira, abantu muri comment mutubwira ahangaha tugeze ni he? Yamaye inka gusa. Kigali rwose ibikeye, yaba amanywa yaba nijoro, i Kigali rwose bimeze neza. Oh. Warebye noneho ngo njya numva ngo muri Kigali ngo kubera kugira isuku nyinshi ngo bajye bashyira ngo utuwese ngo ku mihanda, wumva ushaka wakubi ushaka gukubita higiro ukajya kurya, kugira ngo tugabanye isuku nkeya yo kurya mu gasozi. Ii! Dore ahantu ukuntu hakeye, niko sha we, dore ingegeri yicaye hejuru. Ibi ngibi ubikoze muri Amerika baguha nyoko. Kwicara ku modoka hejuru baba bagira ngo baragushimuse. Ahantu ntabwo mpazira. Ahantu turi kujya rata kinyi, oya da, ni ikinyinya, ni he ahantu turi kujya? Ni he ahantu turi kujya? Ndi kubona wagira ngo ndahazi ahantu turi kujya. Iyi nzira ubu ubanza igera Nyabugogo, iyi nzira igera Nyabugogo, kuko muri Nyabugogo niho hantu honyine nzi. Rero bivuze ngo uyu muhanda ugerayo, cyangwa turi kujya ku Kinamba. Ehe, ntureba motari ufite purake yitwa RE 009J? Muzamubwire ngo umuhungu wa Gatanazi yamuciyeho amujya inyuma. Oya, namuciye inyuma, mutagira ngo ngegera ziba zatangiye gutekereza ibyo. Dore imodoka za kera, Prado ye, dore za modoka za kera zatwaraga abagabo, umugabo akayitwara ukumva ivisi hasi ngo pararara. Dore sha kwa Rwakofo twarahageze. Muhungu wa Gatanazi, nkomeze ntembere. Abantu mwese muza abamotari, muzamubwire ngo umuwa Gatanazi ngo narakandagiye ndamureba. Nuriya musekirite, uriya mumaze kureba, muzamubwire ngo umuhungu wa Gatanazi ngo yamuciyeho. Dore n'iyi ngegera y'umukarani, dore za bisi z'umuhondo z'abanyeshuri. Uzi ko burya no muri Amerika bateye, no mu Rwanda bateye imbere? Uzi ko no muri Amerika amabisi atwara abanyeshuri ari umuhondo sha? Muri Amerika bakopeye mu Rwanda rata, nanjye ndabizi. Iki telefone ra ko kiri kugwa ifite mwana mama. No muri Amerika bakopeye mu Rwanda, baba barega bajya batwiba utuntu tw'udutekinike. Dore iki kimodoka cya kera cya we, fata feri. Iki kigegera gifite uyu muntu ufite purake yitwa ngo niba ari ngo Rago, niba ari Yago, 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 Yago. Dore Yago tumuri inyuma. Yago yarababeshyaga ari muri Uganda. Si nguwo, si ngiyo purake yanditseho Yago? Ariko data, ariko mana, ariko u Rwanda rwabaye rwiza. Arufine wota, aha ni kwande? Ni kwa Sandrine, naho twarahageze. Muzamubwire ngo naho twarahageze, mumutembereze, mumubwire ngo amazi ye ngo araryoha cyane nubwo aba arimo imisozi n'ibiki n'ibiki. Tugeze muri rond-point yo kuri Kimihurura. Ni kuri Kimihurura, ni hehe? Ariko u Rwanda rusa nere. U Rwanda rero, hari umuntu kera, ntabwo nari nzi ko u Rwanda hari cyo gihugu cya mbere kigize ute, gifite isuku, gifite ingegera zitazi nyara ku buriri, zifite ingegera ziba ziri gukubura mu mihanda, zifite ingegera zimeze neza. Rero hari umuntu wabimbwiye ngo u Rwanda ni urwa mbere. Ngenda ndagenda njya muri telefone, ndakanda ngo ni ikihe gihugu cya mbere ngo gisa neza mu Rwanda no muri Amerika hose no mu Buraya? Barambwira ngo mu Rwanda. Ntabwo ni u Rwanda we, yampaye ndebye mbona ni u Rwanda koko. Ariko nanjye amaso ahita aguha, wabonye ukuntu igihugu gisa neza. Dore igihugu, akazuba kaba kari kuva, uve mu, dore abantu bari gukubura mu mihanda. Mwabonye nawe muri Amerika, utabyutse ngo ujya gukubura iwawe, ubwo kaba kakubayeho. Utabyutse ngo ujye gukubura iwawe, ubwo birakureba. Nutabyuka ugahenuka ngo ujye gukubura iwawe, ubwo birakureba. Ugasanga umuntu iwe huzuye umurundo w'imyanda, huzuye umurundo w'imyanda. Zingegera izakuburana ryari? Ugasanga mu nzu y'umuzungu hezemo ishyamba ry'ibiti, ukavuga imuhirimbiri, nta suku riba ku isoko, nta mukubuzo kizi, nta nkibaza umuhirimbiri uwazamujyana mu Rwanda nibura kikaba nk'ukwezi kumwe, cyavayo cyasirimutse, cyavayo cyasirimutse ruguru rw'Imana. Yo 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 yo, dore nari nkumbuye utumodoka tuba twikoreye ibintu by'amakawunga. Yo, dore ngaka akamodoka disi. Yo Yesu we, ariko mu Rwanda nari ndukumbuye, ni ukuri kw'Imana. U Rwanda nari ndukumbuye, nari ndukumbuye cyane, nari ndukumbuye, ni ukuri kw'Imana. Murebe ukuntu u Rwanda rusa neza. Ndagerageza nyura ahantu hose abantu bazi, wowe unyuze ahantu hose abantu bazi gusa. Mu kanya turajya no gusura Gatanazi. Video izaza ikurikira mumbwire, tuzajye gusura Gatanazi mu cyaro. Ndabizi muramushaka. Muzambwire muri comment abantu mushaka tujye gusura Gatanazi, mubyandike muri comment, mumbwire ati: "Muhungu wa Gatanazi, dushaka kujya gusura Siko, tugende tumujyanire umuceri, tugende tumujyanire ibishyimbo." Usibye ko buri hari ingegera ziri gutekereza ngo umuhungu wa Gatanazi ngo nibwo ubyibutse kumusura n'igihe waziye. Naramusuye, nagiye kumusura. Ahubwo kugira ngo namwe mbereke ko twagiye kumusura, nzakora video tujye. Dore ikirere ukuntu gisa neza se sha, dore ukuntu hasa neza. Dore kanzuminge murebe ikirere gisa neza. Dore ngiyo na convention ye, dore kuri convention. Zenguruka tujyeyo, zenguruka, dore convention. Yeee, Gatanazi we, ndi kumva nshaka no kurira. Dore convention. Ingegera zikavuga ngo umuhungu wa Gatanazi ngo ntiyageze mu Rwanda. Wabonye convention, ahandi haba hasigaye ni iki? Ahubwo kambereke n'ahandi. Urugendo ruracyakomeje ku muhirimbiri ikurikirana umuhungu wa Gatanazi, turacyakomeje kugenda. Ehe, mwabonye ahangaha ni hehe? Abantu mutuye ahangaha, niba ari mu miduha, niba ari mu miturirwa, njye ndabatembere. Dore cya kimodoka abantu batinya tukinyuzeho. Ngiyi imodoka umuhungu wa Gatanazi nari ndimo, abantu mwayibonye. Isuko igiye gusa umukara. Abantu mukomeze munshake kuko nenda gutaha, kandi ntago nzigera njya ku mateleviziyo y'abantu, sinzigera njya ku biganiro. Reka da, umuhungu wa Gatanazi nsigaje iminsi 2 ngasubira iwacu mu Amerika, nako ngasubira muri Amerika. Ntabwo ari iwacu, ni hano mu Rwanda. Nzasubira iwacu muri Amerika. Oya, nzasubira muri Amerika. Nzasubira muri Amerika, si byose. Hanyuma ngiyo bisi, ngize n'iki, nkomeze mbatembereze mbereke ko ngiye mu Rwanda nahageze. Abantu bavuga ngo umuhungu wa Gatanazi ngo ntiyageze muri Amerika, ngo yaratubeshye. Babeshya se ngo mumare iki? Babeshya ngo muzangurire agasambi Bumbogo, babeshya ngo nibura ngo muzangurire inka, babeshya kanirire ikiraha ahubwo gisigaye. Mpereza icyo kiraha nirire. Iki kiraha kimeze nk'inyama. Uyu muraho umeze nk'umunyama. Nari nkumbuye ibiraha byo mu Rwanda, nari mbikumbuye. Naho ingegera zo muri Amerika ziteka ibiraha ukagira ngo zashizemo inyama z'imbwa, zashizemo inyama z'amapusi. Wumva ibiraha, uve ku ngegera ziba zidupfunyikira ngo zizi guteka ibiraha. Hari imirimbiri yaje hano muri Amerika, mwumva, ikabesha abantu ngo izi guteka ibiraha. Mwangegera mwe, mwazaza mu Rwanda bakabigisha uburyo babiteka, cyangwa mukaza mukambaza. Natetse ibirayi imyaka 2 yose. Aha tugeze ni he? Si ku kibuga cy'indege? Aha tugeze ni he none? Aha ndahibutse rata, muzi ngaha ni he? Kicukiro. Aha ni Kicukiro. Abantu muri kumpakanya mujye kubibwira ba nyoko na ba so. Ibiraha biryoshye. Rasha, reba neza tuza kunyonga amahembe. Dore aba bakobwa ntabwo bazi ko nabanyuzeho, dore kundeba. Abo bakobwa bantambutseho barandeba, nari nambaye n'aka gasapo n'agakoti. Ubanza baribajije se umuhungu wa Gatanazi ninde utunyuzeho? Ntabwo bazi kandi igihe banyuzeho disi. Ninjye abanyuzeho muri ingegera. Hano hari ibiraha biryoshye byatuma ujya kwiba. Mwihangane ndi kurya, ndakomeza mbabwire uko urugendo ruri kugenda maze wawe. Ego mana yanjye, ko biryoshye gutya se? Ego mana yanjye, biryoshye kubi. Aha tugeze bahita, reka ndebe kiriya etaje aha ni kwande, ni kwande. Hano turi kujya muri downtown, hano turi kujya mu mujyi. Yewe biraha we, Yesu we mana we, umva mpereza ibindi biraha. Ego ma, ko biryoshye gutya. Ingegera ntabwo zizi ukuntu ibintu bimeze, biryoshye kubi. Umva aho turi kwerekera ni mu biraha. Aha turi kwerekera ni kwande? Agera aha turi kujya ni kwa Mutangana. Umva se mwangegera mwe, ubu tuvugana bunyiriyeho butwiriyeho, turi kugenda twahatembereye murihangana. Nagize ngo mfate videwo nijoro, ngiye gufata videwo ingegera nyitiza telefone isiba amavidewo yose nafashe ya nijoro. Ariko butwiriyeho turi kugenda, ngaka akamodoka twakodesheje muri kampani ntavuze. Mujye mutanga amafaranga babamamarize, mujye mureka gushaka kugira ngo tubakorere ibintu by'ubuntu. Nk'ubu ngubu ndi mu Rwanda, aho kumporofita ngo bamamarize mwaratinze. Abantu mutaje ngo mbamamarize mwarahombye. Ubwo nditahiye ngiye kujya iwacu muri Amerika mu minsi iri imbere. Abantu mwari mushaka kwamamaza ibikorwa byanyu bikagera kure, ntimunshake kandi muzi ko naje mukagira ngo ndi gukina namwe. Ibyo birabareka nyirire umushito. Hano naguze burusheti, tunyuze ahantu bita tunyuze ahantu bita mu marangi, batugurisha ibiburusheti binini. Tunyuze ahantu bita mu marangi, ahantu haba hashashe amarangi menshi menshi menshi. Kigali iraryoshe, icyuya cyari cyandenze, mvuye kwitaho utuzi, mbese muri make u Rwanda ruraryoshye. Ndeke kuvuga mfite inyama mu kanwa. Mugire amerwe gusa ntimujye kwiba. Mushaka ko mbarangira naguze izi nyama, bagira inyama nini nziza ziryoshye. Abantu mushaka ko mbarangira mufate telefone zanyu mbarambire. Ku marangi ukinjira neza, ukinjira neza neza ku marangi. Muretse mbanze mire. Uzabaririze mavuge mavuge, uzabaririze ahantu bita kwa oya, nta mafaranga yampaye ntaho mvuze. Hey! Nta mafaranga mpaye, niyo mpamvu nahabuze. Gusa wangegera we ugira burushete nini ziriho ibitunguru. Nari mperutse akaburusheti kera, ubu mugiye kwangora ndamaze. Mujye mumere amazi, mumire amaritiro, mumire amagaro, mumire ibisakuma, mujye kubwerabwerera ku ruhande. Umuhungu wa Gatanazi ndi kurya akaburushete, nawe wowe uraho urakanuye, amazi yageze mu kibuno. Nicyo kikwereka nyine ngo nicyo kiguha isomo. Wicaye uri gukora iki? Vana amaboko mu mufuka wa mugani wa muzehe, ujye gukora, mureke kwiba, mureke kwiba, mutekereze, mugabanye ubugegera. Mbereka n'iyindi se, dore n'iyindi, dore bagira burushete z'ibikomangoma. Uve ku miringa icuruza burushete, ukagira niba n'iz'inka, n'iz'ihene, n'iz'intama, n'iz'ingurube, n'iz'ibiki, n'iz'imiswa, ukibaza ni burusheti, ni ibishyimbo, ni ibirayi. Hano bacuruza burushete kamuvuge, ni kwa Samu. Hamagara 078 uzajya kuya nazo mvuze 078 24 68, iyindi mibare ujye kuyishaka ntayo, hasigaye imibare ine, ugende uyishake bayiguhe. Iyindi mibare ugende ushaka umuntu uyiguhereza, umva imbere ugende, ntago yanyishyuye ngo mwamamarize iduka rye. Rero sawa sawa, ngendagiye nge ubu ndi hanze yaho ndi kurara kugira mutahamenya, akanigendere kuryama, ndarushye. Ejo mfite gusubira iwacu muri Amerika, nzabaha video ejo bundi ndi kubabwira ko nagiye, dore ngegera nari mbonye ndi kubereka ko nagiye. Rero sawa sawa, umuhungu wa Gatanazi kanakiserere nigendere, ubwo turi kumwe, kanigendere, ubwo turi kumwe mu yindi video. Dore biri kundeba, dore biri kundeba, muri kundeba hano mu kirahuri nahahisha, ariko mwari muri kundeba mwangegera mwe. Kanigendere, sawa, turi kumwe, umunsi mwiza, sawa sawa. Naho mu yindi video, ingegera zigiye guhena mu gihene, abagiye guhenuka muhenuke, abagiye kujya mu kazi mujye ku kazi, ingegera zibwujubwuje mujye kubwujabwuja. Sawa sawa, turi kumwe, sawa. Mungu wa Gatarazi ngega nigendere, ubwo tuzasubira ngeze muri Amerika. Ngiye gusubirayo, ngiye kuzabaha video y'ukuntu nasubiyeyo, gusa sinzigera mbereka amavideo ndi ku kibuga cy'i Kanombe n'ibiki, kugira hari abaye abanyarwanda benshi, kandi sinshaka kugira ngo bambone banzaneho ubugegera njyewe. Reka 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 reka. Sawa sawa, ninshaka kuzagaruka mu Rwanda nkabiyereka, ibinyamakuru nkabijyaho, nzababwira. Ubu rero nari naje muri gahunda, kwanza kamabwire gahunda zari zanjyanye sha, kamabwire ibya byanjyanye. Nari naje muri Amerika, hano mu Rwanda, nari naje mu bukwe, mu bukwe bw'abandi. Rero ubwo bukwe nabugiyemo, ingegera zose zaje kubutaha ntizari zizi umuhungu wa Gatarazi ndimo. Reka, nari nagiye mu bukwe, rero ubwo bukwe narabutashe, maze kubutaha ndataha. Maze kubutaha ndataha, ngiye gutaha. Ubwo rero sawa sawa, turi kumwe, ngiye kanigendere, kanigire kuryama, ndarushye, ndarushye, meze nk'akabwetere. Sawa sawa, kanigire kuryama, ubwo turi kumwe. Nge ndabakunda cyane, niba mutankunda namwe mukomeze munyange, abanyanga ndabashishikariza gukora mu nyanga, bituma rwose nkora cyane kugira ngo mukomeze munyange, n'abandi bankunda bankunde. Sawa sawa, ubwo turi kumwe. Abantu mushaka kuzatera imbere mubyuke mureke kuryama. Uko mubizi ndacyari mushyashya muri Amerika, umunsi uracyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba amaze guteka igatata we, mbega isoko igira muri Edeni, kandi Edeni yaravumwe. Ngo ubuzima burahinduka, ngo uretse ingegera zidashima Imana. Aka gafu k'ibigori ngo numva kari kugera ku mutima ra, ikibazo nuko kari gufufuka. Umva rata mwajyagira, ubu ngubu ngiye ku bakobwa. Wa mukobwa we. Niba uzi yuko ufite akabuno kahenengeye nk'amaso y'Abashinwa, Jesus. Ukaba uzi ko ufite akabuno wagira ngo ujye ubyuka mu gitondo ukakarepasa, ukaba uzi ko ufite akabuno wagira ngo wicariye gome imwe twasibishaga, reka nkubwire, ngiye kukubwira umuti. Uzagende nko kwa botike ugure igitiyo gishyashya. Jesus. Numara kugura igitiyo gishyashya, ugende ujya ahantu mu cyaro. Niba utuye mu cyaro, ubwo sevure, urumva, ujye mu cyaro ucunge mu gitondo kare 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 kare, inka zikibyuka, urumva? Mu gitondo kare kare, hanyuma ucunge inka igiye guta amase yayandi agishyushye. Jesus. Uyadahe, uyashyire mu kabase, ujye uyicaramo mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Jesus. Sinyashi gusa, n'akadigi kazaza do data.